Tujye kwakira undi munyarwenya witwa Dizzy. Ladies and gentlemen, put your hands together for Dizzy. Ni ubwa mbere aperforminze, mumuhe amashyi menshi cyane, atazabivamo, hari igihe byanga. Amashyi menshi cyane kuri Dizzy. Ya, mumeze mute? Ni sawa? Sasa ewana, ejo namanutse mu rugo mfite kano gapira, noneho mama kikabona ahita ambwira ngo walaye waguze agapira ka Real Madrid. Ndamubwira: "Mere, ibintu by'umupira warabimenye?" Ngo buriya se ngewe ubugira ngo akari uko mba nabyitaye, ibyo ntazi ni ibi. Ndamubwira ati: "Ibindi uzi ni ibi, mbwira izindi kipe uzi." Ngo: "None se igikona Rayon Sport ngewe nakiyoberwa?" Noneho mujya mubona ukuntu ababyeyi, nta mubyeyi ugira ikosa. Iyo muri mu rugo muri abana, amakosa yose mwakora cyangwa umubyeyi yakora yose abajyaho. Niyo umubyeyi arakubwira ngo akagutuma nko ku muhanda ngo irukanke, ngo ubanguke, bantu ukigenda ukigwa hasi, ngo do, ngo ubu wirukanswaga n'ibiki, ngo wagiye ugenda witonze. Noneho akantu kanangaje, niyo umubyeyi agusuriye, ikosa riba ari iryawe. Noneho ejo twe turi kurya, none ikintu cyambabaje si ukuntu yadusuriye, ahubwo ni impamvu yaduhaye. Twari turi kurya, ngiye kumva numva ngo ngo: "Murareba iki se?" Ngo: "Si mwe muhora mumpa amazi adatetse se?" Mujya mubona, ejo bundi nagiye mu bukwe bw'Abanyamurenge. None bariya batipe bafite ukuntu barenze kugira ngo babe bamenye mwene wabo. Ntabwo ari ngombwa kuba utazi kuvuga ngo wampaye inka kugira ngo bakuyoberwe. Oya, naragenda icara, baraseriva, uwa mbere baramuseriva, uwa kabiri, uwa gatatu, mbona baransimbutse. Nkavuga: "Man, what, babimenye gute ko nari mwene wabo?" Kumbe bari abatipe ng'izuba riri kuva, ngo ntabwo baba babumbye umunwa, baba bameze ngo. Noneho njyewe umujama yazaga guseriva akabona ameze ngo, avuga: "Oya, witubesha wowe, ntabwo uri mwene wabo." Ah, Emi, ndagufana byatara, ariko wigeze kuneza urujijo. Emi yakoze interview ku Isimbi TV, ararira ngo kera ngo babonaga ngo ari mubi, ngo bakamuga ngo ni mubi. Ariko interview narayirebye ndayirangiza, ndibaza byagenze waje kuba mwiza, yaje kurangira gute? Noneho nyivuga ku basitari bo mu Rwanda, Bwiza nawe buriya ndamwemera byatari, ariko nawe hari urujijo ajya neza. Hari indirimbo yaririmbye ngo: "What a man can do, woman can do. So if you do me, I do you." Biriya bintu ni ukubabeshya abantu, ngo ibintu umugabo akora byose nawe wabikora. Narengeze ngo mpite nkujyana unyare muri iri ntwari turebe. Sasa urabona, reba ufashe nka showbiz nyarwanda, abasitari bose barimo, abahanzi baki bose, ukabakubita nko mu kigo cy'ishuri. Fata ba Philpeter n'abayaga, ukabakuraho buriya bukwavu, ukabasigira injwiri. Noneho ita wimashina, urabizi mu kigo habamo ibintu byo kunyuzura, si mubizi, right? Noneho fata nka generation ya kera irimo iranyuzura iy'ubu ngubu. Ufate nka Ally Soudy, ni umunyamakuru mukuru, ari kunyuzura nka Chita Magic. Si mumuzi ukuntu Chita yazamutse yigana amajwi se? Ngo: "Mva petit," ngo: "Ngwino twiganira umusuzi wa Mukarujanga." Noneho ugasanga nka Fireman yafashe Ishkevi na Papa Cyangwe, ngo: "Mva petit," ngo: "Muze hano mube mukina amabigibigi." Noneho nahise nibaza, ufashe noneho reba nka Kenny Solo na Okama bari kubanyuzura, bakabwira nka Okama, urabizi bavuye ku Nyundo, ngo: "Petit, iriya ni école d'art, dushushanyiriza ikirungurira hano wowe." Noneho ugafata nka Kenny Solo, bagahita bamubwira ngo aririmbe nka agatama ka Yesu muri agatama ka Yesu, muyizi? Ngo: "Ndagatama ka Yasa ndanazara wacana ijahana cyajara azanyara maraga nzajara manazara n'abacana bwa Yasa." Murakoze cyane, nitwa Tizi. Ubugingo bongera inka mu zindi. Ubugingo bongera inyana ubwatsi. Ubugingo bongera.